Ramba ramba kandi ugire amahoro. Ukurikiranye Lioness 250, ndonye ndaje kuri wa mwanya wacu, wa mwanya twibukiranya ku myumvire, ku myitwarire, ku mitekerereze, ku mikorere yacu ya buri munsi, tugamije gusigasira ubuzima bwacu bukaba ubuzima buzira umuze kandi bugamije iterambere rirambye. Dushingiye kuri uku kwezi ibyishimo turimo by'abari n'abategarugori, ubundi bavuga ko ukurusha umugore aba akurusha urugo. Ntabwo umuntu yagera ku iterambere atabanje kuzamura umugore, atitaye ku mugore. Niyo mpamvu ibihugu bigenda bitera imbere ariko bifashijwemo n'abari ndetse n'abategarugori. Rero nk'uko abantu bagiye bizihiza umunsi mukuru w'abari n'abategarugori ku itariki 8 z'ukwa 3, na hano kuri Lioness 250 twakiriye abari n'abategarugori kugira ngo batubwire uko bafata umunsi mukuru wabo, batubwire uko baba biyumva, batubwire uko baba bumva bameze kuri uriya munsi wabahariwe. Twabasanze mu bikorwa bitandukanye, baratubwira imvamutima zabo ndetse batubwire n'ibyishimo baba bafite. Ni karibu cyane kuri Lioness 250, ariko mbanje kugushimira wowe wakoze subscribe, ngushimira nawe ugira uruhare urwo ari rwo rwose mu kwibukiranya kwacu. Uri umuntu w'agaciro kandi w'ingenzi, ni wowe uduha imbaraga zo kugira ngo dukomeze tujye twibukiranya. Right, nkomeje kuvuga ikaze nkurikira tanu kwa tanu, ni Musije 10. Ahangaha turi kuri Lioness, aha ndi kumwe n'umwari cyangwa se n'umutegarugori, ni ku munsi w'abagore. Right, ngiye kumwakira twumve uno munsi wagenze ute cyangwa se byifashe bute. Ntabwo ngewe njya kikira umunsi w'abagore bitewe n'uko wenda ntazi, yenda aranagusobanurira. Right, ariko araje atangira atwibwire, then anatubwire akora ibiki. Ni umwari, ni umutegarugori, donc bakwita nde? Nitwa Savera Hishakiye. Savera Ishakiye. Yego. Amakuru yawe? Makuru ni meza. Urubatse? Ya. Urubatse? Yego. Okay, uyu munsi ni umunsi w'abari n'abategarugori cyangwa se umunsi w'abagore. Yego. Urumva umeze ute ku munsi nk'uyu nguyu? Ndishimye. Bidakwiye ko n'indi minsi umuntu aba yishimye, ariko iyo guverinoma bafashe umwanya bakavuga ngo abagore nabo tubaharire umunsi, biba ari ngombwa. So rero umuntu aba agomba guserebura kubera uwo munsi. Yego. None se iyo wumvise uno munsi, cyangwa se mbwiye guverinoma cyangwa se abayobozi, iyo bateganyije uno munsi bakavuga ngo uno munsi ubaho umunsi w'abagore, wumva iki ku bagore, cyangwa se ni iki wishimira uno munsi muri rusange? Nshingiye ku byo mba mbona, urabizi akenshi abagore turi mu bantu cyane cyane abagabo bapfobya bamwe na bamwe, ariko iyo bavuze ngo ni umunsi w'umugore, ugasanga hari n'abagabo babyumva nyine, bakemera ko ari umunsi wabo, bakabitaho, bakabasapurayizinga nyine, biba bishimishije kuko duhora turi abagore, duhorana inshingano nyinshi. Ariko iyo nyine ubonye umunsi wawe, uraruhuka, ukitabwaho. Ahita noneho uyu nguyu ni umumere duhuriye nawe ahantu hagiye nyine, ni ahantu nari ndimo nigendera mpura nawe, nshaka kumubaza ku by'uno munsi, ariko aradusobanurira, atubwira ko ari umunsi byanze bikunze abagore hari igihe bapfobya cyangwa se ugasanga nta gaciro bahabwa n'abagabo babo, ariko uno munsi atubwiye ko ari umunsi yitabwaho cyangwa se umunsi agomba gushyikirana n'umutware wiwe, nibuze akamuha keya. None ahangaha uri waje mu biki? Urumva umuntu ahitamo umunsi umwe akagira ibindi yitaho akunda kugira ngo arebe ko abikomeza. So indi minsi rero umuntu ayiharira akazi gasanzwe aba akora kamubeshejeho, ariko akaba avuga ngo mfate umunsi ngire ikintu njya kurema, noneho ndebe ko nzagikomeza nibimira. None se ko hano ndi kuhareba imbaga nyamwinshi y'abantu, wari waje gutembera? Donc turasire ku ntego, icyari cyakuzanye hano. Nk'uko bisanzwe nyine, abantu twese tuba twahuriye ahantu dufite ibintu byinshi bitandukanye. So uyu munsi rero njye nakubwiye ko naje kwita ku cyo nkunda. Hari ibintu naje muri repetisiyo. Waje muri repetisiyo? Muri iyo repetisiyo ndi kuhabona abasitari bagiye batandukanye, ndahabona Titi, nkahabona Soroba, nkahabona n'abandi. Muri mu biki? Ndi kubona hari nk'ikintu kidasanzwe kiri hano. Ndakeka nubwo wenda nivuze, ariko si ubwa mbere umbonye mu maso hawe muri kamera, si ubwa mbere. So twaje gukomeza rero icyo twatangiye. cyatangiye kugira ngo gikomeze gishinge imizi. Ya, tuba twaje nyine kwiyibutsa, tugira ibindi turema, iyo niyo répétition. Uno munsi witeguye neza yuko uno munsi umugabo wawe ari bugufate neza? Ya, izo ni inshingano asanzwe akora, ariko uyu munsi agomba kuza akarusho kamena. Kubera ko ari umunsi wawe. Turagushimiye cyane. Namwe murakoze cyane. Right, bari badukurikiye tanu kwa tanu. Uyu ni umwe duhuye mu kanya, ndaje mbazanira ubundi kugira ngo turusheho kugenda tureba ibyishimo by'abagore uno munsi. Uno munsi ni uwabo. Turebe guys, mu kanya tumaze kuganira n'umugore umwe, ubu ngubu ngiye gusanga undi nawe mubaze why now uno munsi byamugendekeye bite, cyangwa se umunsi w'abari n'abategarugori wamugendekeye bite. Mwibuke yuko muri kumwe nanjye MC Jeteme, ntimuntenguhe, mubane nanjye. Bimeze bite, sister? Shaka ari neza ra. Shaka ari neza. Uri umumama, uri umukobwa? Ndi umumama. Ubyaye kangahe? Kabiri. Ufite umugabo? Bisa nkaho ntawe uhari, ariko ubwo ndamufite. Nese naba narabyaranye n'igiti? Arahari. Ese ko numva ufite ubunabi? Oya, ni uko uvuze ngo ufite umugabo, kandi iyo ufite abana uba ufite n'umugabo. Ese niwe bituma uvuga nabi? Ntabwo ari uko bavuga nabi. Wari wahura n'umuntu uvuga nabi? Ntabwo ari uko bavuga nabi. Okay, niko wivugira. Njyewe ariko nta n'ibida. Right, none niki wadusobanurira kuri uno munsi w'abari n'abategarugori? Sha, kuri uyu munsi abagore tuba twisanzuye, urumva, yaba twe, yaba abamama twakomotseho twese, ewana uyu munsi uba ari mwiza cyane. Niki wabwira mama wawe nk'umubyeyi wakwibarutse nko kuri uno munsi w'abagore? Mama noneho, mama ndamuhobeye cyane abyumve, ndanamwemera, nawe arabizi, ariko nawe aranyemera, kuko kuba ndi umugore nanjye ndi umubyeyi, ni mama mbikesha. Ubikesha mama wawe. Yes. Right, none se nakwibariza utubazo nka tubiri, wansubiza? Mbazane, numva afite igisubizo ndagusubiza. Nyine kuba nta mugabo ufite, ukaba ufite abana, ufite inshingano zo kurera nk'abo bana, ubifata ute, cyangwa se wowe ubisurvivinga ute nk'umuntu umwe urera abana babiri kandi wari ukabaye ufite umuntu ubagufasha? Ni kwa kwishakamo ubushobozi nyine. Kwishakamo igisubizo, intore yishakira inzira. Inzira cyane, kandi kubera ko buriya ndanashoboye. Hariho benshi bagenda bakabata iyo ngiyo, bakavuga ati: "Reka reka, sinabishobora." Buriya njye ndi umumama, ahubwo noneho inshuro 100 umwe utsindagiye kuba ntunze abo bana babiri bakaba biga. Noneho muri iyi Kigali uzi kuhigisha abana babiri? Uburenze. Right, noneho muri kubyumva neza, uyu nguyu ni umumama. Ku munsi w'abari n'abategarugori arishimye kubera ko ari umumama, afite abana babiri ariko nta mugabo afite, arasurvivinga, abana bakiga, bakabona icyo bashaka icyo ari cyo cyose, ariko akaba afite ibyishimo bihagije ku munsi w'abagore. Ndagushimiye. Nanjye ndagushimiye. Murakoze cyane.